Abana Kalame Abana Kalame Amakuru Neza Amakuru Neza Mukunda kwiga Yego Migichi Murakoze cyane nimeya mashi abana muraho neza nizere ko mumeze neza uyu munsi tugarutse kuri uyu mugoroba ngira ngo noneho bacire undi mugani ubushize nabaciriye umugani ariko na nubu ngubu ndacyakomeje nje kubacira umugani mbere na mbere reka rero mbibwire nitwa Venance Nzimfura aba ndi umwarimu wo kuri ikigo cy'amashuri cyitwa Zibaye Impamo nuko maze kubibabwira ngiye kubacira umugani witwa ikirura na bwiza ngo ngwiki ikirura na bwiza muri aka kanya rero turatangiye ngari muteye amatwi kandi mufate mu mutwe habayeho umukobwa w'inkumi akitwa bwiza kandi akaba mwiza koko umuntu wese wamubonaga yumvaga mukunze ariko nyirakuru akamukunda by'akarusho nyina wa bwiza bukeye aramubwira ati enda iyifunuru rwabya rw'amavuta ubishyire nyogokuru kandi ntutinde mu nzira cyangwa ngo urangare wibuke no kumuntahiriza iyo nzira yajyaga kwa nyirakuru yacaga mu ishyamba ry'inzitane arigezemo ahura n'ikirura kiriyoberanya bwiza ntiyabimenya kimuramukije arakikiriza ikirura kiti uragana he bwiza ati ndajya kwa nyogokuru ikirura kirongera kiramubaza kiti umushyiriye iki se muri iyo nkangara bwiza aragisubiza ati mushyiriye ifu n'amavuta yo kujya arungisha ikirura kiti nyogokuru wawe atura he bwiza aragisubiza ati atuye hakurya y'iri shyamba nirwo rugo rwa mbere uhingukiraho ikirura kiriyamira kiti mbega umukobwa mwiza ariko se ndamuhabwa n'iki ko numva abantu basi ibiti yewe hinga nigendere taritari no kwa nyirakuru wa bwiza kimutangayo gihondagura ku rugi umukecuru abyumvise ati yewe ikirura nacyo kiriyoberanya ni bwiza mpuzaniye ifu n'amavuta umukecuru kinjira nta mbaraga mfite zo kubyuka ikirura kirakingura kiraboneza no ku buriri kimumira bunguri kiryamira ku buriri bwe kirimiramiza bwiza ngo agere kwa nyirakuru asanga umuryango urangaye ati ko numva ibikoba binkuka araboneza no ku buriri yorosora cya kinyamaswa agira ngo ni nyirakuru
agize ngo arajya kumuramutsa yumva atari we akora. Cya kinyamaswa kimwirohaho kiramumira, hanyuma kiriryamira kirasinzira, kiragona cyane kuko cyari kijuse. Umuhigi arahanyura yumva umugono wacyo ati: ese ni wa mukecuru wahugonda? Nibwo yinjiye mu nzu ku buriri asanga ari ikirura. Icyo kinyagwa yari yaragihize cyaramunaniye, yanga kukirasa maze yenda inkota ye agisaturinda. Amaze kugisatura asangamo wa mukecuru n'umwuzukuru we, abakuramo ari bazima nacyo kigwaho. Muri aka kanya rero mumaze kumva uyu mugani. Abadukurikira kuri website yacu www.akadomo.amashu.com dukomeze kubashimira cyane, kandi twongere tubasabe mwebwe mukunda abana musharinge iyi link, musharinge uyu mugani abana babashe kumva, kandi tuzi neza yuko imigani ishimisha abana. Inyigisho twakura muri uyu mugani ni ugutabarana. Uko mwabyumvije neza yuko uriya muhigi yabanjije gutabara uriya mukecuru na Bwiza, nubwo atari azi ko bakiriho, ariko nyamara yarabatabaye. Ubwo yari amaze kukica kiriya gisimba, yaje kubakuramo ari bazima, maze twese hamwe dushima Imana. Ngaho rero murakoze, namwe mujye mukunda gutabarana. Bye bye, ijoro ryiza.